Cerebobo Studio. Minisitiri w'intebe wese iyo yajyaga ku rugamba yabaga yitwaje agafuni. Ntabwo bivuze yuko agafuni ari cyo gikoresho yabaga afite gusa gihambaye, kuko yabaga afite n'ibindi byinshi, ariko mbere na mbere agombaga kuba afite agafuni. Uribaza uti se ni ukubera iki Abayisiraheli iyo bajyaga ku rugamba bitwazaga udufuni? Niyo mpamvu rero ngira ngo nze mbigusobanura byose, banza ukurikire iki kiganiro cyose. Niba kandi utarakora subscribe, banza ukore subscribe hano kuri Cerebobo TV Show. Warutuwe umenyere Cerebobo TV, iyo nayo irahari, ariko twakoze indi channel wa kabiri ikaba ariyo yitwa Cerebobo TV Show. Iyo Cerebobo TV Show rero uzajya wumvamo ibiganiro ahanini ariko bigendanye n'iyo bukamana inshuro nyinshi, cyangwa se wumvemo ama interview agendanye n'ibintu bya business, kuko hari ikiganiro negura kuzajya nkoraho hano cyitwa Richmans. Iki kiganiro ndizera yuko kizabaryohera. Ikiganiro cy'aba Richmans rero ni ikiganiro kiba kigaragaramo uburyo abantu bashobora kwiteza imbere bahereye ku bintu bito cyane, cyangwa se utuntu small business, ariko bikaza kugeraho small ivaho noneho hakazaho big cyangwa se large business. Tugiye rero kugira ngo ubimenye no kuzaba kurikira hano Cerebobo TV Show, icyo gihe tubasha kubyumva neza. Biragoye kubyemera no kubyumva, ushobora kubanza ukikanga ukibaza uti ni ukuki umwisiraheli wese yagendanaga agafuni. Impamvu rero uraza kuyumva kandi wumve koko byari ukuri. Ubundi Abayisiraheli ni abantu bemeraga yuko utagomba kuba wabangamira izina ry'Imana, cyangwa se ngo bumve ko watuka izina ry'Imana ihoraho. Icyo gihe rero ibyo byatumaga umwisiraheli akora ikintu cyose gishoboka ku buryo nta kintu cyaba cyamubangamira we hagati ye n'Imana asenga. Ibyo rero bishatse kuvuga iki kuri uwo munsi wa none? Ukunda kubona abantu benshi bagenda mu muhanda, buriya ntabwo bikwiriye yuko umuntu w'Imana cyangwa se umuntu w'umukristu ashobora gufata ibyo kurya abifatiye ku muhanda, cyangwa se ngo ubone aragiye bakumwe abantu ujya kubona bikinze ku muhanda nijoro arahituye, cyangwa se ngo ubone arahagaze ku muhanda arikinze agiye kuhanyara cyangwa se kwihagarika, biterwa n'uko wowe ubivuga. Ibiriya rero muryango ntabwo biba ari ibintu byiza cyane. Icyo gihe rero icyatumaga umwisiraheli yagendanaga agafuni, iyo yagendaga akumva ashatse kwiherera cyangwa se akumva ashatse kuri tuwarete, yashoboraga gucukura ahantu na ka gafuni ke, ubundi agatamo wa mwanda we, yamara kuwutamo agasiba. Noneho nawe rero ibyo bintu navuze ngo ndaza kubijyanisha no muri igihe no muri iki gihe cy'ubu ngubu. Reka mbanze mfata akaruhuko gakeya nywe amazi bita Kadahoko. Ayo mazi ntabwo muyazi, ariko ndi kuyategura cyane, hari igihe nzakora uruganda rw'amazi bita Kadahoko. Nsuhuriza abantu b'Igitwe, nsuhuriza abantu bo ku Rwanda, nsuhuriza n'abantu bo mu Kabagari, namwe abantu ba Kabusunzu na Kibusagara ndabashuhuje. Yes, mu by'ukuri rero bya kera nibyo usanga harimo itandukaniro rinini cyane. Ubu ngubu urabona nk'iyo utambutse icyo gihe, niba unyuze nk'ahantu umuntu yitumye cyangwa se yitumye, niyo mpamvu navuze niyo utambutse ahantu ugakandagira muri wa mwanda we, uhita witotomba cyane ukavuga uti yebaba we, ubundi ninde muntu waremye iki kintu koko kinyoka kuza kikanya ku muhanda, cyangwa se wanahagera wareba nk'ukuntu ibyatsi byahindutse umuhondo cyangwa se igiti banyayo wakiroga cyace gusuka, kuko Imana nk'ibi ngibi yabiremaga gute? Icyo gihe rero ukumva we uhinyuje Imana yaremye uyu muntu. Niyo mpamvu rero Abayisiraheli bo bangaga yuko wazatuka izina ry'Imana, bigatuma yuko rero ibyo byose kugira ngo babyirinde, niyo mpamvu birindaga kuba bafata wa mwanda ubwo bagenda bunyanyagiza ku gasozi. Icyo gihe baharaniraga rero yuko wa mwanda wabo utagaragara, niyo mpamvu bagendanaga agafuni ni nk'aho wumva tuwarete yabo baga bari kuyigendana ni mobayiro ni ngendanwa. Ugasanga noneho wa mwanda wabo bamara kuwuta aho ngaho bakongera bakareza ibitaka, nta muntu waho wajya agapfa gucika uko abonye. Buriya hari ahantu nagiye hamwe ntabwo byambuza kuhavuga, buriya nigeze gutembera mu bitaro bya CHK, shima ikintu bakoze, usanga ku nkuta zawo se cyangwa ziriya nkuta z'ibitaro hagiye hariho utwaka
wanditseho tuvuga ngo ntago wemerewe gucira hasi, ariko byo nibyo. Igihe utambuka ari wifitiye mudu nziza umerewe neza, ukaba wajya kubona ukuntu nk'umuntu wacira ikintu kitari cyiza, wabireba nawe ukaba wagira isisitemi cyangwa se ukumva biguteye kwibaza byinshi, nawe ukaba wakwidotoma. Ibyo rero ntabwo biba ari byiza. Buriya uriya muntu watekereje kariya kantu rwose nkeka ko ashobora kuba ari umukristo, kandi niba atari nawe nizera yuko ahazaza ushobora kuzabamo umukristo mwiza, kuko kariya ni akantu keza kandi nibyo kugira isuku ni byiza. Buriya niyo mpamvu burya ntabwo bavuga ngo burya wumva bavuga ngo umuntu ni umusirimu, ntabwo bavuze yuko umusirimu burya yego ni byiza kuba ufite no mu mutwe nabwo ni ubusirimu, ariko burya naho ugenda ugaragara hari uburyo umuntu akureba agahita avuga ati uyu muntu ni umusirimu. Kubera ko isi uri kugenda ubura n'umuntu ukabona yambaye imyenda mibi cyangwa yacitse yashaje yabuze, wabireba ukavuga ati umuntu yambaye nabi ni umuturage, ugahita uvuga ati ni umuturage. Ariko undi wareba ukuntu atambutse yambaye agakweto keza, agasupuresi, yambaye agasandari keza cyangwa se yambaye agacongo n'ikote, yambaye akarakote, yambaye agapantaro keza k'agakoto, yambaye ikoboyi jinsi, yambaye neza udupira twiza, udushati twiza, ugahita uvuga uti umuntu ni umusirimu. Burya uko umuntu akwiyeretse niko nawe umufata. Niyo mpamvu burya iyo umuntu ari umusirimu nawe arubahwa. Ariko nanone iyo ushatse kwigira isuzugurwa cyane rwose abantu baragusuzugura. Niyo mpamvu rero mbavuga ngo nk'amwe b'abakristo cyangwa se mwifuza kuzagera mu bwami bw'ijuru kandi munabiharanira ngo muzagereyo, ndanabibasabira rwose Imana izabibafashe mugere mu bwami bw'ijuru, mujye mwibuka yuko muba mugomba kugaragara nk'abasirimu, kandi burya ngo abana b'Imana ntabwo bitwara nk'abana b'isi. Mujye mushyiramo itandukaniro ugaragaze yuko koko uri umwana w'Imana. Icyo gihe rero bizagaragarira mu bikorwa byawe cyangwa se imigendere yawe n'imyumvire yawe n'imigirire yawe. Kuko burya niba uciye ku muntu ukabona arashonje, akakubwira yuko ashonje, ashobora kubikubwira cyangwa anabikubwire kuko ijisho ryawe riba rikwereka uko uwo muntu areba cyangwa se ubureba n'agahinda ke afite. Mu kanya ndaza kugenda mbabwire ikiganiro muri iki kiganiro rutonde nshaka kuza kongeramo, mbere ku buryo hari igihe ushobora kureba umuntu ukabona niba koko afite ibibazo. Hari n'ibibazo burya ubona ku muntu ukabona bihise bigaragara nta n'ikintu muravugana. Kuko njye ndibuka nigeze guca rimwe Nyabugogo mubitana n'umumama wari ufite akana gatoya, ari hejuru y'ikiraro, kino kiraro kiba Nyabugogo uzamuka werekeza ku Munyima hano hafi ya Equity neza, mbona ashaka gusa n'ugiye kwiyahura, ariko haza umuntu aramubwira ati babarira wikwinagamo hano hantu uze tuvugane. Amujyana ku ruhande ashobora kuba yamubwiye ibibazo bye bimwe na bimwe bikabasha koroha. Rero burya nawe niba ufite ibibazo ntukabyihererane, jya wizera yuko hari ntabwo ariko abantu bose ari babi kuko habamo n'abeza. Kuri iyo mpamvu rero bituma hari icyo bishobora kugufasha, burya nugira ikibazo ukakivuga kikajya hanze wowe ubwawe uzoroherwa, ariko nukiyihererana ukakigumana bizatuma wowe ushobora kugira agahinda kabi cyane. Njya numva hari gahunda leta yashyizeho ngo hari agahinda gakabije, ngo n'agahinda nyine kadakabije cyane, ariko gusa mbona ko byose biba ari agahinda. Burya ushobora kuba bari iminota mike ariko ugasanga bigushenga umutima, hari byinshi byangiritse. Burya usanga agahinda kose kaba ari kamwe, ahubwo ni uko ikibazo usanga imbaraga z'abantu cyane kubyakira zigiye zitandukanye, ariko usanga agahinda ari kamwe. Nakubwiye ni njye ndi kukugeza iki kiganiro, bakaba banyita Sene Bobo. Aha ngaha akaba ari kuri Sene Bobo TV Show. Utarakora subscribe, ubanza ukore subscribe, ukore share kandi ukagukora na comment. Narababwiye ni rero nzajya ngenda mbabwira ibintu byerekeranye n'iyobokamana cyangwa se ibintu biba byaragiye byanditswe muri Bibiliya. Buriya rero hari ikintu utazi, buriya muri Bibiliya tuzi yuko abantu bitwaga Abasamariya ni abantu batapfaga guhuza na Yesu cyane, ariko rimwe Yesu aza kujya ku iriba, navuga ku iriba navuga ku mugezi, muraza guhita mubyumva. So akigera ku iriba rero yaje kuhasanga umugore wari umusamariyakazi. Yesu ahageze baraganira, bamaze kuganira Yesu abwira umugore ibye byose nk'uko Yesu yarabizi. Umugore akibyumva yumva yuko koko ibyo Yesu amubwiye ari ukuri.
umugore we yaragiye ajya mu miryango ye n'abandi bose bari bahuje ubwoko bw'Abasamariya, ababwira ibyo Yesu yamubwiye kandi ko koko byari ukuri, bose babasha kuvuga bati koko uyu ni umwana w'Imana, uyu ni Yesu. Buriya rero nawe ubwawe ushobora guhindura sosiyete urimo cyangwa se ugahindura abantu urimo bitewe n'uko we hari amakuru ushobora kuba wamenye. Bashobora kuba hari ibintu batumva neza ariko ukaza kubyumva bitewe n'uwo wenda batarimo bahuza nawe, ariko we mwahuza nyuma ukaza kuba wabahaye ubusobanuro ukabasha noneho kubyakira bitewe n'uko wowe wemeye kugutega amatwi nk'uko nawe wabashije kwemera wa wundi ukamutega amatwi. Na niyo mpamvu iba igomba kuba yatuma tugirana ikibazo na bagenzi bacu cyangwa se dusanzwe twashwanye muri kampani runaka. Niba ukora muri kampani runaka, njye mbona hari amakampani meza ahari y'ama VIP, hari ayo mbona akora ibintu by'iminara, hari ayo mbona akora ibintu by'amashanyarazi, hari ayo mbona akora ibintu by'amanetiwake zo bita ngo za netiwiki, hari kampani bita za Ericsson ziriya zikora mu bintu by'iminara bacuruza n'ibikoresho byabyo. Ariya ni amakampani aba ari meza cyane yafasha abantu benshi kwiteza imbere bitewe n'uko ahemba neza. So rero ugasanga byibura hari igihe hajemo umuyobozi ukumva bamwe niba ari kumwumva neza, ariko niba urimo ukabasha kumwumva ushobora kugenda ukaganira na bagenzi bawe ukamuhuza na bunono sasa ukabasha gusenyera umugozi umwe kugira ngo mwese ibintu bibe byiza cyane, nawe noneho ukaza kubabera umusamariya mwiza. Yesu ndaje dukomeze. Yes, ikindi rero nshaka kubabwira, ese mwaba mwemera yuko uburushyi bubaho? Ubundi ndabizi yuko bamwe mugiye kwibaza muti uburushyi bubaho cyangwa se uburushyi ntibubaho, ariko nanone wibuke yuko ubundi uburushyi buva ku nshinga bita kuruha cyangwa se ngenera ngenga. Ariko mvuze ko yaba igera ikaba ngenera ngenga, naba mvuze yuko hari uwo biba bigenewe. Niba ari uburushyi bukaba bufite bamwe bugenewe ariko abandi utabagenewe, icyo gihe rero ntabwo ari ngenera ngenga, ni ngenga cyangwa se ni inshinga wo kuruha bitewe n'uko buri wese ashobora kuba yaruha. Ndizera yuko abantu nitangiye ahantu mwabashije kubyumva. Mbere na mbere uko nkomeza rero ndagira ngo mbanze nsuhuze abantu bitwa ba Yabesi. Abantu bitwa ba Yabesi ndabashuhuje. Buriya hari abantu mutazi ubusobanuro bw'abantu bitwa ba Yabesi, ariko Yabesi ni umuntu uzwi cyane kuko abantu basomye Bibiliya muramuzi. Yabesi yari umuntu wari indushyi bi cyane, ariko nubwo ari indushyi Yabesi yakundaga Imana. Igihe cyose yaba afite uburushyi ariko yasengaga asaba Imana ngo izamufashe umuhe n'ubwenge. Rero impamvu uvuga ko habaho uburushyi, waba uri umukene ushobora kuruha, waba uri n'umukire ushobora kuruha. Ariko nanone akandi kantu uba ugomba kwibuka, burya hari igihe kibaho wareba umuntu ku maso subashe kumenya icyo atekereza cyangwa se ngo ubashe gusobanukirwa ibibazo afite, ariko hari n'undi ushobora kureba wamureba ku maso ugahita uvuga ati umuntu yarazahaye afite agahinda, ukabibona koko ugahita ubona yuko n'agahinda kamugaragara. Gusa biterwa n'uko umuntu ashobora kwakira ibintu. Hari umuntu ushobora guhura n'ikibazo, kuko murabizi hari umuntu ujya ugira ikibazo akagwa muri koma, ugasanga umuntu aravuze ati jyewe bitewe n'ibintu bimbayeho mpombye amafaranga menshi, ubundi kigomba kubikemura kuko n'ubundi ngiye kuba umukene, ngiye kuba imbwa, ni ukwijyana muri nyabarongo. Icyo gihe rero abafashe umwanzuro mubi. Uwo ni wa muntu rero n'umuntu ushobora kureba ku isura ukabona yuko agahinda kamugaragaraho bitewe n'uko we ibyo uri kumubwira ntabwo aba ari kubyo. Ubundi mu bigaragara cyangwa se kujya nk'umuntu w'umukristo warasomye Bibiliya, abazi yuko igihe uri kuganira n'umuntu ugomba kuganira nawe umureba mu maso nabyo kumureba ku ruhande, kuko burya iyo uri kuganira n'umuntu umurebana mu maso hari niyo yaba ari akazi ugiye kwaka ahantu runaka. Igihe uri kwaka akazi bose burya iyo umwaka akazi umureba mu maso ashobora kukureba agahita abonamo ibyo ushoboye kuba wakora, ariko waka akazi ureba ku ruhande aribaza akavuga ati se uyu muntu ari seriye, nimusiga mu kazi kanjye abazaza binjiramo azajya abasha kuvugana nabo cyangwa azajya abaha ubusobanuro areba ku ruhande babone yuko mu kazi kacu tujegajega. Ariko iyo uri umuntu uhagarara ku ijambo ryawe ukavugana nawe uri seriye urebana nawe aratekereza nawe akavuga ati uyu muntu kabisa. Niyo mpamvu burya abantu bari seriye inshuro nyinshi
bajyaga mu nk'abasore bariseyemo ukuntu hari igihe usanga inshuro nyinshi bakunda kurongora abakobwa beza cyangwa se abagore beza bitewe n'uko ibyo amubwiye no yaba mubeshya yumva yuko ari ukuri ariko iyo atangiye kureba ku ruhande umukobwa cyangwa mama ashobora kuvuga ati uwo muntu siko sindyagera ubu ndizera yuko ibintu abwira byose azabikora cyangwa azambere ariko iyo ubaye seriye ukamureba mu maso yumva yuko ibyo uri kumubwira ari ukuri kandi koko ni nabyo burya umuntu uri kureba mu maso uri kumwibonamo uzareba uburyo umuntu arambuye ijisho rye rifunguye hari igihe umwitegereza neza ukabona isura yawe iri murye nawe rero uburyo ari kukureba nawe ababona isura yawe iri mu jisho rye birya rero bizatuma mwese mwibonanamo mwumve yuko mwese muri bamwe muri guhurira hamwe niyo mpamvu rero cyagiye iyo uri kureba ku ruhande ntabwo nawe akwibonamo bitewe n'uko isura yawe iba iri ku ruhande nyine kugira ngo abashe kuyikuba cyangwa muri lenzi ze z'amaso zibashe kuyifatisha biragorana urumva ko uba wataye fokasi uba wagiye ku ruhande uba ugomba kuguma muri fokasi washyizemo udusenge two kuri kamera bitewe n'uko ucumenyishije n'igihe mba ndi gukamera ndi gufata video icyo gihe rero uzarebe burya iyo utaye fokasi ukajya ku ruhande ufata ibitari ngombwa niyo mpamvu rero umwe washaka kuba yagufasha iyo urebye ku ruhande ubwo urumva we nawe icyo gihe amukurikiye yaba ataye fokasi ubu rero ashobora kureba imbere akaba yabona undi umukeneye ko ari we wafashwa akaba ari we yakira wowe ukabanza ukajya kureba ibyo byo ku ruhande ibyo rero biba bishatse kuvuga iki cyangwa se icyo ugomba kuba wamenya burya indushyi z'abakene n'iz'abakire babaho impamvu ni iyi ngiyi ushobora kuba uri umukene ugashaka umuntu uzi ko azakugirira umumaro ariko yagera iwawe akaguhinduka ugasanga n'ubundi arasinda uzajya usanga yaguye munsi y'umuhanda anywa amatabi menshi ni indaya aricuruza agacuruza umubiri we kandi mu by'ukuri atabuze n'ibyo kurya ariko gusa kuko ari ingeso yamunaniye ugasanga biragoye urushyi bwo buragukurikirana hari n'igihe ugenda uvuga uti mbo umwana w'umukene narize amashuri ndayarangije kuko usanga n'umuryango wawe ahanini uba utegereje ko ari wowe uzawukiza cyangwa se ukawuvana ku mwuga mubi niba ari abahinzi bakavuga bati wenda umwana wacu nabona akazi keza azaduha amafaranga natwe tuba abacuruzi cyangwa se tugure ibyuma bisya ni kumbya numva mu cyaro bavuga ngo ni umukire ngo afite ngo ibyuma bisya ngo afite ngo inka ngo yagwatirije eshanu ngo yaguze ngo imisozi y'amashyamba ni ko usanga bavuga icyo gihe rero hari igihe umwana naba ari umukene akava mu cyaro akaza kwiga muri Kigali amara kwiga muri Kigali bitemo no gusuhuza abanyeshuri mwese mwiga muri IELTS University Libre de Kigali ikigo cyiza nacyo ndakibashimiye ikigo cy'abakristo ahandi nanone mbashema ni muri IPRC ya Kicukiro no muri KIST IPRC ya Tumba IPRC y'Ihubye ibyo ni ibigo byinshi cyane mbagenda suhuza cyane bya za kaminuza impamvu cyane mba nabyibanzeho ni uko bagenda habamo ibyo bita polytechnique cyangwa se habamo n'ibintu by'ubumenyi ngiro niyo mpamvu mbasuhuje cyane nuko biriya bintu nanjye biri mu byo nize yes icyo gihe ugasanga umwana yavuye mu cyaro yaje kwiga muri Kigali yamara kwiga i Kigali ababyeyi bavuga ati umwana niwe uzagukiza ugasanga umwana agiye kudepoza nk'ahantu mu kigo runaka gikomeye yagerayo agasanga umubosi akamwakira akamubaza ati oke uje kudepoza rero ndi kubibona diporome urazifite zimeze neza ibyangombwa byose biruzuye atari ko rero kugira ngo nguhe akazi hari ibintu bimwe na bimwe uba ugomba kuma kamereza ati gusa genda ujye hariya ujye hariya inyuma mu cyumba urebe abakobwa barimo umwenda bako nawe ugende muvugane bakubwire uburyo nabo baciye hano uburyo babonye akazi noneho wowe wagerayo wababwira uti naje kudepoza hano bose mpaye akazi ariko arambwira ngo nimbanze nze mbabwire yuko musobanurira uburyo mwabonyemo akazi noneho mbone kuza tuvugane ibyanyuma kugira ngo mbone akazi neza noneho ikigutungura ni uko ubibabwira bakakureba mu maso bamwe ukabona basetsemo ariko bagaseka batishimye abandi ukajya kubona ukabona bari kwihanagura amarira hagiramo n'ukubwiza ukuri akakubwira ati buriya nanjye naje nje kwaka akazi hano meze neza mfite amagara mazima
uyu mu boss yemera kumakazi atari ko mbere yo kumakazi yarabanje asaba yuko turyamana arasambanya atari ikinamba basa nuko nyuma Yes, akakubwira ati nyuma rero naje kumenya yuko boss anarwaye squawk cyangwa se arwaye sida none ubu nanjye ntekereje kuzirimvira nyine nakunda niba nawe ibyo rero bishobore ubwo boss aguha akazi ugatekereza kuko rero uri umwana wavukiye mu cyaro nta n'umuntu urigera gukura ugukoraho ngo akumanurire akajipo cyangwa kuvanemo umwenda w'imbere ukavuga uti bakabyihoreye icyo gihe rero ukemera ugataha rimwe bikaguha no kuba wanamanuka ukajya no mu cyaro nyine ukisubira iwanyu ugasanga warangije kaminuza ariko usigaye ari umuhinzi ni wowe kabisa usanga mu bantu muturanye ni nawo mpamvu urangiye ntabwo umuntu uvuga ngo injiji n'izizi harimo abantu bagira ifuhe ribi cyangwa se usaba ufite umuco mubi ku buryo ujya kumva ko umuntu yabonye umuntu wize kuko wenda hari akantu asobwe ntabwo umuntu wese yamenya ibintu byose kuko burya ubu bwenge bwo mu ishuri ni uburi artificiel kuko ubwenge bwiza n'uba buri karemano niba rero ubonye umuntu hari akantu adakoze neza yarize ntabwo ari ngombwa ngo uvuge ngo injiji n'izizi kuko biriya bimubayeho buri wese byamuboneyo yaba afite za dogitora afite za profesora afite ama PhD ntabwo bivuze yuko atabura akantu nakamwe gashobora kuba kamunana kuko ntabwo umutwe wose waba uteretsemo ibyo bitabo byose ari igihe kigera akaba yasobwa icyo gihe ahubwo nawe uba ugomba kumenya yuko nawe ari umuntu kuko umuntu wese ntabwo ari kwamenya byose ugasanga uwo wa mwana yaragiye yararushye gusa hari ikindi ndi gushima nabonye leta iri kugenda ikora iri kugenda ifasha urubyiruko cyane mujya mubona ko hano mu gihugu harimo abantu b'abanyamahanga benshi bari baraje gukoreramo hano ariko ubona ko basigaye bagenda babagabanya bagashyiramo abana b'abanyarwanda bari kurangiza ubu bakabafasha muri ayo makampani kugira ngo nabo babashe kwiteza imbere rwose ndabashimira cyane abantu mubitekereza mukabikora nk'ubwo ntabwo ari ibanga iriya kampani iyo ikora mu bintu by'iminara iriya ya Ericsson icuruza na biriya bikoresho numvise ko hari amahirwe bigeze gutanga mu minsi yashize niba nubu bakibikora yo kugenda bafasha urubyiruko harimo abana benshi bari bagiye baha akazi nubwo batari benshi cyane ariko urumva ko byibura baba babigerageje bagahereza burya abana batoya cyangwa se abantu bakiri abasore baba bafite amaraso ashyushye barakora akazi burya iyo umubwiye ati kora ibi bintu ubikora neza kuko inshuro nyinshi usanga ari abakora akazi banashaje ugasanga kugakora kuvuga warya wenga ubira burya wizareba hari umuntu ushobora kuba ashaje mu kazi ukamubwira nyohereza iyi dokima kuri email akavuga ngo ndaza kuyohereza ugategereza ko ayohereza atari bubishobore kuko ategerejeho ko ari bujye mu rugo akareba ba bana be b'abanyeshuri basohotse bakaza kuba aribo babimwohereza mbo ntabwo aho ngaho mvuze yuko nabo baba badashoboye ariko hari igihe abantu baba bashaje cyane bakwiye no guhabwa nabo pansiyo bigaragara bitewe n'uko hari igihe ubona hari ibyo nabo batagishoboye gusa nanone wumva ababishoboye aba agomba gukomeza agakora ariko buri gihe wumva unaniwe udashoboye ibintu kugira ngo wangize ibindi ushobora kuvuga ko utabishoboye noneho bakaba baguha amahirwe yo kubanza ukaruhuka rero icyo ni ikintu nanone nashimaga yego ababyemera namwe ndabashima ariko nanone mu by'ukuri rwose n'ubu wagennye gutanga akazi ujye ugaha utagombye kumwaka ibindi cyangwa se izindi ndonyi uvuga uti kora nta kibazo kuko nawe burya iyo umuhaye akazi akishima hari igihe nawe ahura n'uwawe akamugira neza kuko nanone iyo umugiriye nabi hari ntuzagire ngo biba birangire hari nawe yibanda ku muryango wawe kereka udafite umuryango burya gusara burya bivuga ngo nawe wari igihe uhangana n'umuntu udafite icyo aho nubona nawe ntacyo ufite cyo guhomba uzakora ibyo byose ko niba ubizi ko nawe ufite byinshi wahomba ujye witonda kuko biriya ukorera uyu ashobora nawe kuzabikorera uwawe so rero mba mbageze ikiganiro ngira ngo tunaganire mbabwira uburyo uburushyi ushobora gufata buri wese ko aho mvuye ku bakene ariko rero n'abakire bashobora kugira uburyo umuntu ashobora kuba ari umukire agakora akabona amafaranga menshi akinjiza amamiliyoni n'amamiliyari ariko ugasanga kuyigengaho biragoye cyangwa se kubona umunsi wo kuyarya kubona uburyo bwo gutembera ugasanga
biragoranye. Ugasanga rero wajya namureba mu maso ukabona ahorana umunaniro, ahora afite umutima mubi bitewe n'uko nawe ubwe ararushye. Ubushyi bwo ntabwo buvuga ngo buratoranyuye, yaba umukene yaba umukire bumugeraho. Ugasanga ni umukire afite byose, ni umupasiteri afite Imana arasobanutse, ariko ugasanga urubyaro rwe rwaramunaniye. Abakobwa be nibo birarira mu mageto y'abasore, nibo banywa amatabi, abahungu be nibo inzoga zishe. Usanga imibiri yose barayangije bateraho amatatuwaje. Ugasanga umuntu uru rwe rwaragiye rurahinduka rumera, urabona puwaso, ifi, fishi ziba zifitemo amagaragambya, sikeri. Aya magaragambya hari igihe ujya kubona ko umuntu yashyizeho amatatuwaje ashushanyije ibintu by'ibiyoka utamenya byanakunda, yashyizeho amafi, ibintu byo mu mazi, ibisimba bitabaho, kugira ngo yerekane yuko koko ngo ari umurakare. Kirya ryari igihe atekerezeho ko abantu batakimwumva, noneho akageraho kugira ngo bamenye agahinda ke akabishyira ku ruhu rwe. Cyangwa se ugasanga hari imyambarire yambara kugira abantu babone ko yarakaye. Nabonyemo n'ukuntu yambaye igipira inyuma gishushanyijeho uruntu ubona rwarakaye kuko rw'uruvampire, ngo kugira ngo yerekane yuko nawe ubwo umukinishije yakurangiza, nyine nawe yabaye nka vampire. Ariko mu by'ukuri ntabwo biba bikwiriye, burya hari benshi ubuhahamura muri wowe, hari uwunyuraho yakireba kumva mu mutima we agize agahinda. Bitwa n'uko rero burya wajya ubyereka Imana, ugapfuka mugasenga, ukabwira Imana uti ndarembejwe, ibibazo byinshi, Imana nayo ikabasha kukwitaho. So ibiganiro mfite byinshi rero, ngiye kujya mbagezaho ibiganiro byinshi byo birahari cyane. Niyo mpamvu ngiye kubanza nsuhuze abantu mwese, ndasuhuza abantu muba muririmba muri za korali. Korali Amidejezi ndabasuhuje, korali Maranatha ndabasuhuje, korali Belisio ndabasuhuje, korali Adonai ndabasuhuje, korali Abahamya bo mu bihembe bya Kabagari ndabasuhuje, korali bita Power of God yo muri Muhama ndabasuhuje, Prof Musoni Flavien umeze ute nawe ndagusuhuje cyane, korali bita Jezi Ewa ku Ruyenzi namwe ndabasuhuje cyane. Abakorali mwese muririmba muririmbira Imana mwese ndabashuhuje, kandi n'abantu mwese mukunda Imana nizere ko mumeze neza. Rero ngiye wabagezaho iki kiganiro nkaba ndi Selebobo, nayo ingiyo ikaba ari Selebobo TV Show.